abantu babizagera ku musozi muri ku mustari twageze tubita ngo mustari ivuga butuma mustari mwashika ku musozi mukaramukanya mugasuhuzanya mukavuga kundimi mukandika mandiko mukayasobanura mugafata amasaha ni muramuramukanya mukazamana mukaramukanya mukaramukanya none ubu nyina sega bagira bise intege nke gusa ugira intege nke wewe abantu bagezagera ku musozi muri ku mustari twageze tubita ngo mustari ivuga butuma mustari mwashika ku musozi mukaramukanya mugasuhuzanya mukavuga kundimi mukandika mandiko mukayasobanura mugafata amasaha ni muramuramukanya mukazamana mukaramukanya mukaramukanya none ubu nyina sega bagira bise intege nke gusa ugira intege nke wewe niki uzakuzamura niki ikiganiro usana amafaranga kandi waranayabuze ganira ibya Yesu nanone mbwo wabuze amafaranga ganira ibya Yesu sura ngo kuyaganira se niko kuyabona abantu bayahigi tibarayageraho ingaruka ebyiri Abrahamu ngo amaze kwizera amaze no kumvira ngo Imana imuhe ibintu bibiri ndavuze ngo ingaruka y'iby'Imana izaguha nibigusanzwemo ibitagusanzwemo ntangaruka twabisezeranye ingoma za mbere igice cya 28 n'umurongo wa kabiri ingoma ya mbere 28 n'umurongo wa kabiri ariko kandi twakiriye n'abadukurikiranye ku murongo w'ikoranabuhanga turabakiriye bavandimwe nshuti mushumba yabakiriye nanjye ndabakiriye rwose bivuye ku mutima Imana ibahese umugisha twakiriye bene data nabo bari kuri ibi byuma bakomeza babikora neza ngira ngo ni nka kontekereza namwe turabakiriye kubera ko nimwe mugezeho abantu ubutumwa tubuvugira hafi ariko bukagera kure haravuga ngo umwami Dawidi aherako arahaguruka avuga ahagaze ati nimunyumve bene data kandi bantu banje narimbi sanganywe mu mutima kuzubaka isanduka y'isezerano ry'Uwiteka inzu yo kuruhukiramo ikaba n'intebe y'ibirenge by'Imana yacu kandi nariteguye kubaka amen ushize twarimo turaganira ijambo rivuga ngo gukora ibyo usanganywe wari usanganywe mu mutima gukora ibyo usanganywe hari igihe rimwe na rimwe umuntu azabura ibintu avuga kandi bihari ubona abantu bose baje ndango baje gushaka Imana ni kako ndabitekereje ni kako bisa ni nkaho twaje gushaka Imana kandi si hano honyine iba ariko hano ni heza kubera ko hano ni kwa Mana aha ni kwa Mana ni iwabo w'Imana hano abantu bose iyo ubarebye tuje gushaka ikintu kimwe ariko ubirebye mu mutima wasanga atari ko bimeze ariko ntawe mbyitiriye ngo harwaje ataje gushaka Imana twavuganye yuko icyo umuntu asanganywe ndaza kubivuga ngira ngo ku ngaruka nziza zo gukora icyo umuntu asanganywe mu magambo twaganiriye twavuze ngo ibintu bitatu ngira ngo kwigana uburyo butatu bwo kwigana ariko tuzakurangiriza ku ijambo rivuga ngo kwigana Bibiliya iranavuga ngo mwigane Imana nk'abana ikunda dusanga hari ibintu bimwe umuntu agomba kwigana by'Imana ariko
bigira inyungu bigira umusaruro ngirango nimba ari njewe ariko sinyenge nyine usigaye wicarana n'umuntu ugatinya kuvuga ngo uri mu pastor pe buriya ibintu biri hanze ndibibabaje ibintu byabikorerwa hanze urashobora kubabara ukanabisengera ariko birababaje kubona ibintu biri hanze byabikorerwa mu rusengero Imana mu kuturema ijambo rya mbere bibiliya vanga Imana igiye kuturema yarabitekereje byari no mu migambi yayo ngo ije kuturema iravuga ngo reka mbareme mu shusho yanjye kandi ngo duse n'Imana ibyo ni ibintu karemano Imana ibirangije bukeye birapfa byicwa n'iki byicwa n'icyaha tuva muri ya nshusho y'ubumana twinjira mu nshusho y'isi kubera iki umuntu ni ko umuntu yari yabikoze kandi abikora Imana yamubwiye ngo dore uko bimeze ibisi byawe ibisi byawe ibintu birahinduka bihinduke igihe cyose abantu bagiye uhereye mu itangiriro ukagenda biriya bitabo bitanu byose bya Musa ukaja mu bitabo by'abanyabwenge bari za Dawudi Zaburi ukaza gutyo ukaja mu bahanuzi bakuru ukaja mu bahanuzi batoya ukaza ukinjira mu itangiriro Yesu yaje kugira ngo asubire aduhindurire aduhe iby'Imana yari yaraduhaye kuva kera Yesu arapfa ngo amare gupfa rero arabidusubiza ati nimwakire none turi mu kubita arasura tugarura yanshusho kandi aravuga ati naje ga muse n'Imana mube kwisa ariko muse n'Imana nico cyazanye Yesu twataye inshusho Yesu arayigarura ngo amare kwigarura ikibazo rero dufite nico tugiye gako ikibazo dufite nuko twadusura tugata inshusho ya Kristo sinzi yindi inshusho turi mu gushaka kwavuganye ko umuntu yamaze kuvuka ahura n'abantu batari bake ahura n'ababyeyi bababyeyi batoza abana ibyo basangana nta muntu watoza umwana gusenga atazasenga ndibikunda oya kandi namwe murabizi ari abantu bamwe ba banyi bakurira nko mu miryango y'abantu bagasomaho niko batojwe kosanga umwana yaza kurira bakamuha ka primus hako ndetse mugirana magara umuntu yonwe inzoga akayinywa akaruhagaza imyaka 40 aha yanywe inzoga kugira ngo umuntu azagaruke yamejinjira mu mbaraga nikindi kigoye rwose kiraguye pe umuntu yozana bagarukira nyina akavuga akabagarukira nkumva bamwe baravuze ngo nibyo byiza ngo kuvukira mu nzungu y'abapagani ngo hamare ugakizwa umwe muzamona ari byo byiza wewe wo kwemera ngo uvukire mu bukene ngo mu bukene ngo uvukiremo ngo numare uzotunga iyo mvukiye mu butunzi bitwaye iki mvutse nkazana mvukira ndi mu modoka abana ni mu modoka bwacu bakava mu modoka ni mu ndege nundi nawe akavuka haya papira ngo azaze uko murabona abantu barahuye none no mara muzamugaruka muvuge ngo buriya ngo gukizwa ngo uyu muntu ngo ata ngo umuntu ntaba yarakijijwe ngo ntamenye uko ibyo aha nje wese nanje ariko nanje papa yageze agakwega namenye ubwenge nsanga papa rwose kabisa nu ari umunwi benurya wakanyanga hapana primus ntiyabonekaga kanyanga ariko mama yari umukristo bakatujyana mu rusengero nibyo byadufasha bidufata kera cyanyu bidufata kera bitujamo hari ibintu bimwe dukora bitari byo gushakisha oya inyota yo kujya mu rusengero inyota yo gukunda Imana twamye tuvuka tukaza twonka ba mama bagira iyo nyota yo gusenga
nuko tukaza twonga tukonga iyo nyota undi nawe akonga kanyota kanani ka musteri mu gitondo nari kumbwiriza muri burakeye ndabwira nti twavutse dusanga wabyitwigishije duvuka ari abahungu ari abakobwa nta muntu uzuvuga mama we oya pe muhamagare mama mwizina ndawabyigishijwe twamye tubivukiramo dusanga gusa umuntu akamenya ngo ndiyovuga nyina mwizina Hama nubwo bugwenda hendiri yabakakubaza ngo nyoko ninde cyangwa iso ninde rikarikarikarikarikarika senti movies kubera iki nubuga ngana gutyo kora ngo nuvuga mama reka nyine nikibagene senageza ahantu wagoye bakambaza batese mama wawe ninde ntakundi nogira ariko nabyo nzambivuga nkama numva biraremereye Now abana bubu nyine ariko ime twahuye ni gitangaza ariko mushya nibyo mwasanzeho gukora ibyo usanganwe Dawudi yaravuze ngo ibyo kubakira Imana ngo narimbe isanganwe byaririya ibyo gukora ndi mwirigwe muna ha hari abantu mutuko biriya hayavuga ngo dusengera abantu ngo bata ngo baba mureke uyu munsi kandi nasubiye kubona kuri umushumba uyu munsi narebye uburyo wakiriye je baransi uriya mwanya gasino kwa mubona ariko urasa nabyishimo pastor byishimo azame akira ngo naka haguruka kari bamanye urashoboye ugira amagara akakira abantu batasenze ndi bamusezeye tibigeze amubwira iyo bagiye nkabona karabakira ese kurabakira baragusezeye Wayibyo gushumba byarapfuye sinza menya handu byapfiriye nza namamvuga ntabantu bose turabakirie murakaza imana ibaheze umugisha nuko ibisigaye ntakunye ibyo akatorera nzambi nakwemeye musikani nakwemeye urabishoboye nubwo uzugenda mwivuga butumwa ariko nibyinani urabishoboye kandi aziguhungura abantu akabahungura ariko rwa mbere wewe nabyishimo muvi ndimwe nimba byarapfuye njyewe nimba byaragenze gute none ngo basengere ngo niba bareke babasengere mwibikira ifaranga zanyu mwabe muziteteza ndetse muze muzisiga muze muzantazo munzanye muzisigi noneze bara uri kurabasengera ibyo badasanganwe ndibikunda ntabyo basanganwe ubisanganwe tuzadutera haleluya akaba yahagurutse abandi bagatambuka batarinze kubabwira bibabamo basha babigendana bakabirarana sema haleluya ibrigen flita bengaya kuramya no guhimbaza bibabamo gusenga imana bibabamo gukorera imana bibabamo kuramya no guhimbaza bibabamo kurambura amaboko biroroshe kubera iki bimurimo iyo twatuvuga ngo duhe imana icyubahiro bikakunanira nta bikurimo nibareke kukugora niba yareka ayo maboko yararemereye yakikire kwa bahereye ngo bazango nibazamura amaboko wayazanye kugira gute nayo gukora iki ako mwatana mwa noneho gusa nuko naringishika mbona ninja gutamba ngishika baravuga bati noneho yakabije ariko urya
Come si fa a fare? Nari namye mpaguruka mbayimvuga nti ndahamagara abantu nk'abane tubanze tube nk'abatamba none dore kandi uko nari nabihaguruka nyine ukuri eh undi gute undi kuki atabacurangiye eh komeza kumbundi ngo hari hundi hundi se niwe wacuranze bwa bundi muje kumfunyikira ngo muzemureka muze mureka basha muze mureka ibintu muze mureka ibyo bintu baze bamutegurira ji bazane agakarto rwose pe narangiza anwe ji nimba ari amazi aba yakoze akazi bibi hano hey, nuko njewe ndi umusangwa nta kibazo nifitiye ariko iyo habaye umushitsi akamuhamagara Io tu non sai che si è fatto. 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 Si è ni mu rukundo na uwotekereza ibindi dore ko abantu baze bazengurutse imitwe bakaja kuntekereza ntawe natiriye umutwe tawe ufite umutwe wanje ibyo utekereje ni ibyawe pana wanje ibyanje mbivuze gutyo mu rukundo mu buryo bwiza nuko tugaruke ku isomo siko bimeze sema haleluya bwana yesu siko numva sinzi kintu kindi mwariko Kono mbari wiki ndo kindi Ni mungiri ya neza Turajani Ako warzamu ya maboko Sema haleluya Bwana Yesu asifiwe Ibyo dukora biturimo Biturimo Pawulo yabwiye Timoteo aramubwira ngo kwizera kukurimo Ngo umva sema amen Ngo su kwawe gufite iyo kuva Byari bigusanzwemo Sema haleluya sibyawe kandi wewe sibyawe aramatize uko kwizera so kwawe kwari kugusanzwe mutabizi kuko kuva muri nyogokuru timuza mwumva ko bavuga ngo uriya ni nsu y'ubwenge mwe ntimuza mubyumva ngo ni nzu yiki y'abanyabwenge haba no kwishure baze babishobora bakahita bavuga ngo sekuru ngo yari umunyabwenge ngo yageze acimanze bakama bakubita bakazana bakagaruka kuri uyu mwana bagasanga bose nabajene abandi nabo bakamuvuga ngo sekuru za ngo yagezanwa ngo abana sekuru ngo ise sinzi uzure bizo ntege nkeze kubamo ahantu uryo bavuze ngo deliverance bazayigukorera ako gato kugira ko kudatanga kava kuri sogokuruza wawe gufunyika nzamwira abantu okay hari ibintu ntazantinya kuvuga ibintu byo muri bibiri niyo namenye niyo nakurikiye niyo nise ikintu kiri rya bibiliya sino kivuga
uyu mukristo arahari ariko ikintu kiri muri bibiliya inzanga ivuga ndafite ubwoba ntanatinya ni nka kurya ku bintu by'amategeko buriyo wageze imbere y'abacamanza kwitegeko bakubwira wabande wabukomeye waba warakoze bimeze gute ntuzi urengera itegeko ndi wowe rikandagiraho rizari gukandagira rikagutsikamira itegeko ni ku ishyamba ry'Imana rimeze nta mundi Imana izitinya ijambo rigera kuri buri muntu wese wese sinigeze kubabwira nabaye umushumba mfite abana batatu se si batatu babiri babiri ze babiri wa twabaye 1996 siho nabaye umushumba niwe gusumenye nje ibyinshi sinza amatariki y'abana kandi ndakirano nzamenye umwaka arimo ngo menye ngo kwezi ngo sinbise azari menye nuko icyo naringe kuvuga niki ni ukuvuga ngo ico gihe tufite abo bana sinari umupastori sinari umuvugabutumwa sinageze ndya ni amaturo yarantunze hari isha cumi nageze ndya wowe mbabaze mwebwe hari icyo muza murya hari amaturo muza murya ntimuriho uko murabona twoja muri ubu buzima two kwa madupfa ya ngabashumba ngamaturo ngo muyareke mureke dupfe duhere tuje ku musozi nimara muzadushingure kandi nimwebwe bamaneno nimwe muzamuje hanze ngo pasteri yareke ariko mbivuze neza yareke nubundi ndi warubisanganwe ako kanugira ndabyusanganwe ndana yuzutanga les tonneaux vides ce sont qui feront bruit niwe uwo ngo les tonneaux vides uko abantu banga kuramya baze banga ibyo kuramya ntibaza bangira no kuguru gutya nikuza kwa makuba remerera yarangiza ngo ariko nka biriya ni biki ngo babahabage kwara kunaniye gukomeze reka bagushoboye bagutera uwo mugeri yare tacho bidutwaye ntibafe gutera umuntu muzamwitonda namwe mutazatera abantu nico ariko nda oya abanyamwuka se ariko muzamuntu uburyo bazabagira nta hari umwe ari mwabona bari baterana ko munda umwe yasimbye hano namangira ndi noneho ni nyagasani imugarura ariko ndacuye abaye bi biriya biza bigira umuntu wikora ibintu ariko iyo iyabisangana iyo biriri sema amen aza bikora abantu bakaza banezerwa yagira gutya ariko sinzo umuntu ese umwe wari wakuyurukweto ni uwe ari he yatamsha basha wata nundi mwana w'umukobwa nimba ari umukobwa je m'excuse n'umukobwa umwana kugira gutya ari hehe mama mane buhumugisha hazaba abantu nza ndeba kavuge se bari abantu bazohembwa mu ijuru tusigare neya ugasanga undi mukobwa tiyigeze abe umukobwa tiyigeze abe umugore tiyigeze ukayoberwa igihe ukayoberwa igihe cy'ubukumi ukayoberwa igihe gusa abahunga akuru nukitanga sina mabwe numwe numwana wawe ameze gute uzobuhangayise umwana utaje mu byabandi cyane cyane abahungu ukabona umwana w'umuhungu gusa karagenda yirukanka inyuma ya ngo arajana na mama ese barahaba urajana na mama
yagenda mu bandi baba nk'abamukubita kamaze ijisho ringana gutya hayarira no kuri ngo bamukubise iyo bagukubise si abandi baza bakurira nari njanishijiki hariho abantu batari active na active babaho tumenye ise nigiki kibabamo tuzumenya nimba bagira ibyishimo nimba batabigira tuzumenya nimba barakare nimba atari barakare tuzumenya nimba bakunda imana nimba bayanga tuzumenya sema amina Dawudi aravanga ibyo gukorera imana timubimbwire sema amen ndabisangana shari bindimo niki kikuri nuko mu musengero hatarano twari kugenda dutambusa umuntu tutambukama hagatamu niki kikuri ukivugira uti nimburakari bumba cyangorane ziba ziriho tukakumenya he niki kikikubamo nikusangana abantu barapfuye muri wewe ntabakibamo ngo ntuza wiyumvamo abantu ngo ngo warabarutse si umuntu namenye igihe wari warabamize ko kandi ngo njewe ngo bazabansitaza umuntu azasitara akanwa agasitara no kuri tapi anga nimunereka handu umuntu yositara hano urabisangana uhora usitara n'ibya hanze nige wabanaga n'abandi kwari gusitara gusa hano nukwiteranya ngo pasteri ngo yavuze gutya ngo numva ngo karahengeka ngo ninjewe ni wewe nyine ni wewe nyine tubyivugiye ni wewe nyine hariya gusa ngo ntiyabivuze neza ngo ariko ndabize ngo kurya nje yarakwabwira ngo twaravuganye mwavuganye hehe yavuze ibikurimo ibyo usangana mvuga babakabo ngiye kwabwira rero abantu bakoze ibintu basanganwe mbabwire n'ingaruka yabo haleluya ngiye kwabwira abagabo n'abadamu bakoze ibintu basanganwe mbabwire ninga buri kintu cyose kigira ingaruka kwiba kugira ingaruka kubesha kugira ingaruka gusambana kugira ingaruka gusenga kugira ingaruka gukorera imana bigira ingaruka kwizera imana bigira ingaruka sema haleluya gutangira imana bigira ingaruka bigira ingaruka ndabizi iyo ngeze kuri kiza numva umutima wanje ugiye guturi gutangira imana bigira ingaruka ndabizi narabibonye ndabizi nuko rutayikorera umuntu nuko rutawutanga mu itorero ugakora uhayikorera imana nukuri ku ijambo ry'imana uzabona ingaruka yababababa iki soma ijambo ry'imana itangiriro 12 murongo wa mbere sura dusome 4 rya musomyi wacu arahari itangiriro 12 murongo wa mbere hanyuma urasimba usome murongo wa 4 yonyine mbabwire umuntu wa mbere ibyo yarasanganwe n'ingaruka yabyo amuntu eho yahagurutse soma papa itangiriro ibice 12 murongo wa mbere usimbe usome murongo wa 4 itangiriro 14 ku murongo wa mbere uzamurijwe cyangwa bari kuzamurira iri Bibiliya iravuga ngo ku ngoma za Amuraferi umwami w'Ishinemu itangiriro 12 itangiriro 12 ku murongo wa mbere yego Uwiteka ategeka Abraham ati yego va mu gihugu cyanyu yego usiga umuryango wanyu n'inzu ya so yego uje mu gihugu nzakwereka yego
Zaguhindura ubwoko bukomeye. Yeah. Zaguha umugisha. Wagiye kure. Umurongo wa mbere gusa wonyine. Wosubiremo. Uwiteka ategeka Abraham ati. Yeah. Va mu gihugu cyanyu. Yego. Usiga umuryango wanyu. Yeah. N'inzu ya so. Uh-huh. Ujye mu gihugu nzakwereka. Nuko. Je ku murongo wa kane urasoma ayo nyine. Ku murongo wa kane a. Haravuga ngo Abraham aragenda nkuko Uwiteka yamutegetse. Yamutegetse. Amen. Amen. Abraham hari ibintu yarasanganywe mu buzima bwiwe bibiri. Icyambere yarasanganywe kumvira Imana. Icyakabiri yarasanganywe kwizera. Ntabwo yigeze abyigishwa. Ntabwo yigeze abyigana. Nta muntu wigeze abimwereka. Oya. Nibintu byari bimurimo ikigutangaza. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo yabwiwe ibintu bitatu bikomeye bikomeye bikomeye. Ijambo rya mbere va mu gihugu cyawe. Ijambo rya kabiri siga umuryango wawe. Icya gatatu siga inzu ya so. Icya kane Imana iramwe ngo genda utazi yuje. Ndaza kubisoma icyo cyanditswe. Bine va mu gihugu, siga umuryango, siga inzu ya so, ugende utazi yuje. Ibi bintu atari umuntu ubisanganywe mu buzima bwiwe, atari munda ubisanganywe, biragoye kubyumva, biragoye kubyumva. Inza mbona bariya bavuga butumwa bamuzehe bakera, nibona ageze mbona Imana ikamubwira ngo nave mu muryango ngo nagenda azaje gukorera handi, agahaguruka akagenda akaja mu zindi muri Kongo, akaja mu yindi rejo. Nta mu basangiye amaraso nta muntu n'umwe bari kumwe. Akagenda agasiga umuryango, agasiga igihugu. Nacyo ni nk'igihugu. None se uvuye nko mu rejo ya Kivu ukaja muri rejo ya Shaba, ukaza ziriya za Katanga, ukagera nka za Rubumbashi, ni nk'ikindi gihugu. Kongo twebwe aho twari dutuye umupasori wari uhari, njye namenye ubwenge nkaza ngira ngo niwo mu muryango niwo muri famiye. Nyuma yabwo tumaze kumenya ubwenge, mbona kumenya ko atari uwo muri famiye. Uburyo yari ameze, uburyo yari afashwe, n'uburyo wabonaga nyine ko twese tuvukana mu buryo bw'amaraso, kandi ari aho bamutumye ngo aze gukorera. Kumvira ni ikintu gikomeye. Mureke mbere ku bunyine. Ubunyine nuhamagara abantu bane cyangwa batanu, nkababwira ngo nibaza, reka nkwereke urugero gusa, ariko ntacyo mbakoresha. Muzi ko muri bane. Muzana ubu harakungiye kubakoresha, ariko ntarakabakoresha. Uwo bafite nk'agapimo ko kubapima yosanga imitekerereze yabo kuco ngiye gukora itandukanye. Turumvikanye? Igize gute itandukanye? Ni mufukame. Mu by'ukuri ntajanye birebire. Uwo wabwira ngo umuntu navugwe uko atekereje gusa, ndabizi ko abakristo ari abana b'Imana, ntiwo buruvuga atari ko akasa agasuzuguro. Kandi umuntu abivuze wavuga uti ibyo avuze nibyo, kudupfukamisha ashaka iki? Ko ndashaka gusobanura uburyo ijambo ryo kumvira rigoye, uburyo ushobora kuribwirwa ukaryakira ukarinezererwa ukajyana umutima umeze neza kubera ijambo ryo kugira gute kumvira. Ubu no bakoresha ama exercice gira gutya ngatwara umwanya bohava, bamwe bakomeretse kubera iki? Ikintu cyo kumvira kiragoye. Niba bakomera amashe mugise neza, ndabubashe rwose. Nubwo nyine mbatanzeho urugero, ariko ntihagire umuntu ubabara. Si nkabyo byiza?
namwe muraba mu bantu bazabashaka ngonze singako bimeze kandi nanje rwose gupfukama ntacu byo babitwaye takindi bitwaye abane ba sinavuga ariko murengeje imyaka 35 wewe ko ndabona hawe ugira aba uyu nguyu namurebye arabaruta nkako cyangwa namanyamagise ariko abandi barangana n'abana banje urumva ko ese turacyari kumwe kumvira byari bisanzwe murinde muri Abrahamu ikintu cyakabiri gitangaje gikomeye sema amen Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe kumvira nico kigoye muri iki gihe cyano ijambo kumvira liragoye lirasanda aho tutarisanganwe soma abaheburayo 11 n'umurongo wa 8 soma abaheburayo 11 n'umurongo w'8 Bibiliya iravuga ngo kwizera niko kwatumye Abrahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa nuko agenda atazi yajya agira gute agenda atazi kubera kumvira ese turacyari kumwe iki kintu kiza kintangaza nicyo kintu kize kintangaza mu bintu byose yongeze kuri iki Abrahamu ngo kubera kumvira ngo yumvira imana ngo iramuhamagara ngo imare ndi yamubwiriya igiye kumutuma iramwira gusa ngo haguruka ugende ngo kubera kumvira ngo agenda atazi yagiye Soma ibiri ijambo ry'Imana haravuga ngo kwizera Imana niko kwatumye Abrahamu ayumvira igihe yamuhamagaraga akimukira mu gihugu yari kuzahabwaho 8 nuko agenda atazi yajya ngo njyewe sindaye mbyumva gusa biriya mushumba hayavuga ngo sindabyumva ngo bundi se ngore amafaranga koriki ngo azajyahe azajyahe ne hayandi azajyahe arya yandi ntavuze azajyahe kutarayabaza Ushize naravuze amafaranga abantu bose aca mu bantu bose bo ku isi bose reka mvuge mu gihugu cyacu twese amafaranga aca ku bantu bose bakoresha tazava mu ijuru ava mu baturage yose amafaranga yose tazava mu ijuru azava mu baturage twese turayasangiye ntawe utagomba kuyaryaho n'umuturage azayaryaho nanje nkayarya nunda kayarya nuko niko amafaranga azagenda gutyo iyo amaze gukorwa muri mashini akaza tawuzu yarya cyane keretse ufite menshi je wayanje ndacyashoboye kuyaharura kuntuke abandi nakamashini namara umuntu ubara amafaranga kuko amashini avuga ngo njewe uzurya amafaranga menshi ibaza barisha kamashini njewe ni ntoke kuko ni nduzurya menshi njewe ntoke rimwe kabiri gatatu sinofata n'isaha nomfata isaha mbambara ifaranga zingana gutyo zivuye kwa ari minota 5 papa yari n'umucuruzi yari yaranigisha kubara ifaranga
nzanzi kubita gutya na gatoki sikabazira rangi 200 200 abandi nabone kujana kuri banke ngobaze kubaruza bayabarure niho bayamenye bamara bati pasteur mudaheranwa ni urya menshi ni yesme ni make hari babaza barya menshi yeme nonese umuntu wujuje etage eshatu nanjuke awuzengazenga kamwe ko murumva duhuye mana we ariko twaragowe muri hise ibi seke nabibi ibi bizosa na manene ibyabandi na mahoro hari umuntu azafata kumbaraga ngo aze gutura yeme punguza maneno punguza muzicho giswahili abantu batazi giswahili ngisobanure ari wavuze ngo mwijuru tuzavuga ngo giswahili ngo iminsi itatu abantu batazi giswahili mugume mucike turwajuru kugira ngo uzabe iminsi itatu rikirage ni ingorane kumvira ijambo rya kabiri kwizera abaroma ibice bine n'umurongo wa 18 numva iki gitangaza nacu abaroma ibice bine ku murongo wa 8 wa 18 18 yego bibilia iravuga ngo Aburahamu uwo yizeraga yiringiye ibitakwiringirwa ngo abesekuruza w'amahanga menshi akarongo mpanje aka ngo Abraham ngo yariringi ibitogira gute ibitakwiringirwa noneho muze musoma ijambo ry'Imana hari abantu badafite za Bibiliya nari mvuze apani Bibiliya gusa no muri telefone hari abantu badafite ko ndareba bari yabacu hariya nk'ari inyuma nareba ko twadusoma ntibaba soma hasi ntibaba soma hejuru simbayemenye uko byabagendeye erega ahangaho umuntu yosoma bitari byo wamara ukabitwara gutyo hasubiri abaroma ibice bine ku murongo wa 18 ye urebe na biri ijambo ry'Imana Aburahamu uwo yizeraga yiringiye ibitakwiringirwa ngo abesekuruza w'amahanga menshi Aburahamu ngo yarizeye agera ku rwego rwo kwiringira ibidakwiriye kwiringirwa ibyo bintu nibyo ba mu mundu ngo yabyize ngo yigane ndibikunda ngo yariringiye yiringira ibintu bidakwiriye kwiringirwa nguko rero kwiringira nguko kwizera n'ukwizera kugubesha kwiringira ibidakwiriye kwiringira wabonye bibiri ijambo ry'Imana hasoma bibiri ijambo ry'Imana iravuga ngo Aburahamu yizeye Imana bituma yiringira kandi ntacyariho cyatera umuntu kwiringira ko murumva ntacyariho cyatera umuntu kugira gute kwiringira nico cyatumye uzubona buriya imarayika yaje akabwira Sara akamubwira ngo ikindi giye nkiki ngo uzaba ufite umwana uzaba ufite umwana w'umuhungu ese ni umuhungu harya niba umuhungu ngo arangize Sara ngo araseka Sara icyamuteye guseka yarabihinyuye kiriya ni igitwenge cyo guhinyura cyo kuvuga ariko uyu mugabo nawe ati ngira ngo nuko tumaze kumugaburira nicyo gituma agira ariko uzorebe ntaho bibiri zivuga ko Aburahamu yigeze ahakana ibyo bintu mu mutima wiwe gusa baramwe ngo igihe nk'iki kandi niwe bari kumwe umudamu yasekeye hirya yumvise gusa uko bavuze ariko Aburahamu wari uhagaze imbere ye kubera yuko yiringiye ibidakwiriye kugira gute kwiringa kubera iki byari bimurimo hari urwego tuvugamo ibintu bimwe abantu bakavuga
ngo nububeshi bakavuga ngo nugukabya bakavuga ngo ariko nabo yo oya nuko utaragera kuri urwo rwego nico gituma bikugora nico gituma biremera nico gituma wumva bidashoboka ni nacho gituma ujana makuru atari yo Abrahamu ibyo yarasanganywe kwizera no kumvira ngo byamwesheje kwiringira ibintu bidakwiriye kwiringira. Sinza mbabwira umunsu muyumbe umwe wakera aracana ariho ntarapfa twigeze kuba dufite umwana warwaye ariko akarira gusa umwana akarara arira bugaca bugaca mu gitondo ntarire haja kuba mu ijoro akarara arira akarira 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 bukarinda buca furira akarira fata kuva samoye kwageza saa 12 umwana hayarira ngo cyo umunsu umwe baraza baza kudutaramira dushike turamuzana tubwire urya muze zana wanwa kubera ko twari tugize n'iminsi tunasenga ako nyine bisa naho byaturemerereye twayobe uko byagenze nuko ngo arangize ariko ariko bakabo bararutanaye ngo ashike aratubwira ngo ntawusenga n'uyu tabyo gusenga ati mutambe nimurangiza gutamba ndatera haleluya imwe sente ni pendo gusabaze kuri vuse turatangwa nsibirya nababwiye tukatama haleluya uyu mwana tugize iminsi twadusenga teka dukomeze turatambye kana kokararira kokaranira turatambye aradukase ya matera haleluya imwe kam ki akumuna rahumiwe tawamenye amarira yagi yuzu bona umuntu afunze robine yem byari bigoye kwemera ku uwo mwana haleluya imucecekesha iminsi yaramazarira ababyeyi byarabagoye tuza tuhudumiya tugahudumiya haleluya imucamo tugina twigeze kunezerwa muri Kenya rugina turanezerwa mu hari nka saa 10 yamatuba ngo nimwirukanke murebe ngo murwayi ngurembye ngo mumuzana ducimbera aramakira ngo aducimbera pana gusenga ngo aze gusa ducimbera nawe dusenga sho twawe tumwana buri mwami Yesu Kristo ndagushimiye iyo twiriwe watubonye kurayibwira ngo yakubonye ariko none iki senga senga liga ba ai twavuga ibyo kwizera ngo ariko ibyo bintu bibaho sema amen sema haleluya wa mugabo wagurutse ari umugabo wagurutse ava kumusoza kwa kundi nagiye kumureba njewe nagiraga matsiko njewe nagiye ndeba abantu kugira ngo nanje birya numve mubaze sari yindi technology hari yindi technique niba ari gusenga ndasenga nkuruke nibyo nageze nkurikira njewe nazanga nambazo abandi bantu ibintu n'Imana yagukoresha ati ngiye guhudumiye mushike ndamubaza ese waragurutse arambira ati byagenze gute ati sinkubwira uko byagenze uko nageze ku musozi sinabimenye ariko ndakubwira mwihaguruka ati twararirimbye uko muza mubona indirimbo ni hatari nubona umuntu ananiriwe kunezerwa mu ndirimbo uzohebe azoba yarapfuye numufu wapfuye nzambona ba numwijuru mwijuru imana ni dusanga twaturirimba bandi bamwe bazabona ngo bararirimba bari bavuye mu butayu abantu bageze bava mu butayu muvuye nko mu ishamba mwaza guhurukaga akabira gutya mukava ngo reka tube nkabashima imana yari principe niko byakorwaga ta abantu bageze bava mu butayu ngo ni muhuruka akabira ngo mwama mugende mwageze mwanza ngo tube nkabashima imana iminsi tumaze mu butayu ngo bararirimba barasenga barari kandi ndirimbo zakera zurukerera bararirimba ngo baririmbe ngo yumva abaye nko kuko agapapuro tiyamenye ibintu byabaye ngo ikindi yumvise gusa yumvise ibiti bihabe mucaho gutyo aha yabica hejuru ariko amasengesho niyo ya mbere nuko
ngwarangira kwiringira bidakuriye kugira gute kwiringirwa aba yaguye ku musozi icyamubwiye ko yaguye ku musozi abandi bari bafite itara twagiraga amatara nyine mugende mu mwijima mukonze mubiti se hatari umuhanda none ngo akazarangiza itara ngo bamare ngo barebe baramubura byabaye gute urumva ko byabakanze bagira ikibazo iyo umuntu agiye iyo yabaye ariko nagacisha amaso mu biti akarangiza itara ngo arangize arabwiye ati yeme naguye ku wundi musozi none se biragenda gute sema amen yewe ndi uzaguruswa n'ibitakurimo nta masengesho akurimo nta mbaraga zikurimo ibitakurimo ntibizagukoresha ibikurimo nibizo bizahora bigukoresha niba ari ugutanga biroroshe niba ari ugusenga biroroshe niba ari ugukorera imana sema haleluya ibyo bikurimo nibyo bizakuviramo igitangaza cy'imana kuraza utega umutwano ngo nibakurambike ibiganza bigire gute bikugurutse shise nono nibitotsi gusa guhera ishuka kuyindi uburengeti kubundi wabushira gusa n'ukuryama apeti gusa ni mayoneze ni zanani gusa di premier 31 ngaje gusohoka bakunda brochette iby'Imana byo nikukunda kukunda brochette iby'Imana nikukunda taketa zake mutera isesem nibasenga ngo batinze nibatera hari ngo zabaye ninshi nibafukama ngo amavi kararyana hageza ngo akabura hafatwa nk'umwana wahiye hehe mukwaha tugira abakristo bame nukuri ntuzumenya ibintu byose bizabimutera isesemi takindi yorambirana ngo yatinze ngo mushumba ngo yavuze ngo nawe yakabije yakabije kikuzuje hari ukicara ukagira amasahani mwamutera inkuru zo zinane gusa za makeup nimbari makeup ngubaje kwa nani niho hasohotse ngo bari mu gucunga inzara neza akagira amasaha atatu bahaye bakubita icyo kiganiro taru bapfa kugira isaha imwe ijambo ry'Imana ukaza usanga karaguma kugira ngo cyangwa kandi nawe nguri ya muvuga butumwa zatinda watumiye se wa. Ikoroni gitangaza he bakuzanye se hari voiture yagiye kukuzana ni recrutement se hari bise zitorero zakuzanye halo ni ku nguvu sorte mulango ni wazi uzure kandi kwanduza nabandi usanga bene uwo muntu aguma kongorera abantu ariko ngo yarambiwe ngo yarambiwe ngo nawe ngo azavuga ngo byinshi byinshi se wamuhaye bavuga ibyawe genda uzugenda hakiri kare urambira abantu ngo ugume wanduze nabandi ibyo batari basanganwe bibateremo ngo ninde muvuga butuma uriya nawe ngo sangwa zahekera mu byo gutamba nibyo bimubamo ngo ni za haleluya none agire gute aceceke na tereza haleluya nizo ziburi ngo arangize ndangize yankuru nibyo byiza ayikabasha ninga bandu bahagaze uwageze ubona abantu babakinyi bahagara hano inyuma banani eh ya baba we bazama bipanga mwumvisha uburyo bipanze ngo ninirangize inkuru babona itoroshi ngo amarabwe ati yemeje ndi ku wundi musozi bati none se uragera hano gute yamabwira ngo nimusubire muri rya ritime y'umunezero nimusubire muri rimbe haleluya mwinjire muri za mbaraga ngo bararirimba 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 ngo yumve imbaraga harya yari yicaye ngo yumva kandi kandi kameze abagapapuro agapapuro niko tuzaja mu ijuru tuzajanwa n'imbaraga zibiturimo niki kiki uzakuzamura niki ikiganiro usana amafaranga amafaranga kandi waranayabuze ganira ibya Yesu nanone mbwo wabuze amafaranga aho ganira ibya Yesu subira ngo kuyaganira se niko kuyabona abantu bayahigi tibarayageraho
ingaruka ebyiri Abrahamu ngo amaze kwizera amaze no kumvira ngo Imana imuhe ibintu bibiri ndavuze ngo ingaruka y'iby'Imana izaguha nibigusanzwemo nibigusanzwemo ibitagusanzwemo ntangaruka zavyo tuzabona ingaruka z'amasengesho utadusenga tuzabona ingaruka zo kwizera utizera tuzabona ingaruka zo kumvira utazawumvira tuzabona ingaruka zo guca bugufi udaca bugufi ntibikunda ntibikunda keretse ibidusanzwemo Dawudi aravuga ngo ibi bisanzwemo ibyo kubakira Imana si ibintu byo gushakisha si ibintu byo kwigishwa sema haleluya ibyo Imana byari bikwiriye kutubamwo titwari dukwiriye kubishakisha Mvige subise. Itangiriro 17 numurongo wa 4. Ihute nuwa 5. Mana ngwira mure Abura. Uku kumvira kugire gute? 17 murongo wa 4. Itangiriro 17 murongo wa 4. Eh. Bibiliya iravuga ngo dore isezerano ryanjye ubwanjye. Eh. Ndari guhaye. Ndari guhaye. Nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Ku murongo wa 5. Kandi ntuzitwa ukundi Abrahamu ahubwo wiswe Abrahamu kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Imana iramwitegereza. Imana ireba kumvira. Nindi wababwiye ngo iby'Imana ni ibya gusa. Nindi wababwiye ngo iby'Imana bizabasanga ku gitanda. Nindi wababwiye ngo iby'Imana bizabasanga musinziriye. Nindo babwiye ngo iby'Imana ntibisabikorerwa nindo babwiye barababeshe n'ukuri kw'ijambo ry'Imana barakubeshe uzaza kubwira ngo mwinu chakire ngo amasengesho ngo wakire imbaraga utazusenga ntazuzobona igihe wazaniye mutwa habakawusengera Ha? Ngwino wakire gitangaza cawe hano. Ngwino cakire. Ngwino bitoragura ibyagusa hano. Nimuze. Mana ibyimana. Barabwe ko ibyimana byo byo gutoragura bisa namateke. Nayo nuko banzo kayahinga. Barayahinga. Uzagenduje kuyatora muko abandi urebe kutaza bayakwambitse mu ijosi. Imanira mureba ngwireba kwizera kumvira mureba yamimubwira ngo baye sekuruza wiki w'amahanga yose kwitwa sekuruza w'amahanga yose byavuye mu buryo Abrahamu yagize gute yumviye Imana bakwita nde wewe uri umunyamasengesho niki witwa iki ushaka ngo Imana ikwite iki bishingiye kuki ni igiki kikurimo ni kugaragaza niki werekana niki abantu bakubonaho niki abantu bakuziho ni ibiki bigusanzwemo sinigeze kwabwira ko Kristo umwe mpapa umwe yigeze gufusha umugore wiwe yari umukristo nyine bene abakristo b'inani nuko none ngo abantu bakabaza jewe nari pasteur wiwe bakabaza bati se ninde witabye Imana yari umumama bakavuga ngo umumama umwe ngo agaze uzayambaye umwenda w'umutuku umve umwenda wiki bavugaga iki kintu niwe yari asangana Uzi kwa abakristo bamwe baza basiba umuntu ntamenye ko basivye erega babaho mubaho nditubimenye ko mwasivye atuko kubwirwa neke iteka ryose no kwicara hariya ku muryango ubuzima bwe kwicara hari
twavuga ngo ame akamagira gutyo yarangiza umuntu bazamusura tubazagira gute tubazagusura ashisene ku kwima wewe ukwicara ku muryango gutyo bishop azakumenya gute iri usuhuzanya ubundi agusuhuzanya kuri ariko nubusanzwe wewe basukirije kucogeje indwara ndagira ngo urukura bango haleluya ame niwe wazanya majaribu abantu ntibasuhuzanya hakoze uburyo gusuhuzanya kuza kuma hari kwiza riki sinigeze kubabwira ngo riki warine yari kwatwigisha atubwira ibintu bizabigaragaza ubujutsi aratubwira ngo ibintu bine reka mvuge ikintu yaravuze ngo ubujutsi cyo buza butanga ngo no gusuhuzanya ngo n'ubuntu umuntu azasuhuzanya muri we haba harimo ubujutsi wendi wageze ubona ko abantu bagezagera ku musozi muri ku mustari twageze tuhita ngo mustari ivuga butuma mustari mwashika ku musozi mukaramukanya mugasuhuzanya mukavuga kundimi mukandika mandiko mukayasobanura mugafata amasaha ni muhamuramukanya mukazamana mukaramukanya mukaramukanya none ubu nyine asigaye bagira bise intege ariko intege nke gusa ugira intege nke wewe mana yakwibutse ubwo bataba basuhuzanya uwo kwicara iteka hari igihe cyose umwaka ugashira uri hari inyuma undi ukaza ugashira undi ukaza ninde wukumenya wendi worwanira ahubwo ngo uze hano imbere ngo nawe baba ngo we ngo ntaza ashaka kuja imbere mu ijuru zo buwa nyuma ariho bazokwicaza mu ijuru uzaba iwa nyuma niba abantu bazabakwicara bakwicaze gahohozo bari hanini aho abantu batakurangiza nje no ku ishuri nageze nkunda ngombe imbere intebe ya mbere ni nkubitwa ari njewe babanzirizaho ubundi ndango ni natinyaga kubera nyine nabyo nanjye sinari noroshe naheze nje imbere nanone bankubite hakiri kare ariko nabyo kado iyo ibaye bahera kuri iri uri imbere nanga inyuma kandi nzangangurira abakristo ngo bicare imbere ushaka ubushuti nje nawe keti imbere nze nkureba nkubona menye ko wasinziriye menye kuri maso cyane ni nico ega ni kibazo kugira intama ibiriya timwageze mubona inka yicangwe niyo yageze ishorera izindi inkoni ku mugongo kuri abari abacu bari inyuma za badukubitirwa kandi uriya nani wapfuye pastor wapfuye umwaka ushize ngira ngo oya kandi we Burundi ngo ni obadi nibage uzina nigeze kumubwira ntese kuki uza wicara inyuma yageze akunda kwicara inyuma yabaga muri umoja ndamandise kubiri kuza wicara inyuma ambwira ijambo iki kikaba arambwira ngo njewe ngoma mpancungana n'amapepo ngo atinjira nukuri kuko arambwira kandi yari umuyumbe w'igitangaza uteye ubwoba ariko uteye ubwoba yamavuga ngo kize kinishaza ahangaha ngoma mpancungana n'amapepo ngo atinjira ni ukuvuga ngo yaje azahera hehe inyuma niyo amapepo azahera ibyo mbambabwira uzorebe hari umuntu woganira hano imbere woganira gute abandi baba kureba hari inyuma biroroshe aha nta muntu wareba telefone hano biragoye kubera ko wabona ko nakusomera nyina hari uwo mbaye mbona nukurinda nkagenda kurayireba wa ndahamusanze ndayazanye amakuru erekani yariya niko bimeze hari inyuma badiyakoni muzoza mudufasha hariya mudutabare sekuruza w'amahanga kubera iki kumvira icya kabiri cyantangaje soma tugana ku musozo soma itangiriro 15 murongo wa 5
Itangiriro 15 ku murongo wa 5. Hey. Bibiliya iravuga ngo aramusohokana aramubwira ati rarama urebe ijuru. Yee. Ubari nyenyeri niba wabasha kuzibara. Yee. Ati urubyaro rwawe yee niko ruzangana. Ugere ku murongo wa 6. Nuko izeru witeka. Ehe. Abimuhaniriza no gukiranuka. Amen. Amen. Abaroma. Abaroma 4 murongo wa 17. Niko nashakaka. Niko kavuga neza. Abaroma ibice 4 ku murongo wa 17. Yee. Bibiliya iravuga ngo nkuko byanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Kugize sekuruza w'amahanga menshi. Imbere iyo yizeye. Imbere iyo yizeye. Ariyo mana izura bapfuye. Yee. Ikita ibitariho haho biriho. Nukuvuga ngo Abrahamu yiswe sekuruza wa kwizera. Kubera iki? Kubera ukundu yari afite kwizera. Yitwa sekuruza w'amahanga. Kubera kumvira ni ibintu bibiri. Yiswe sekuruza w'amahanga bwo kwizera kubera ko yizeye Imana. Yitwa sekuruza w'amahanga. Kubera iki? Kubera ko yumviye. Imana ndiyo kuzanira akado gusa gutya ngo ngwizane ikintu nta kintu ishingiyeho. Kurya hari ibintu bitagaragara Imana izibona mu muntu ikamuha ikishaka kumuha. Ishingiye kucyo yabonye kimurimo. Hari igihe twebwe dushobora kutakibona, hari n'igihe gishobora kuba kitanagaragara. Noneho kubera yuko Imana yizireba indani iriya Bibiliya ivuga ngo ngwimenyera kuri byo twibwira, ngo ijambo iyo ritaraza ku rurimi rwacu ngo Imana iba yarimenye. Sema amen. Imana igakorera igakora ikintu ukibaza buri Imana yamukoreye ikiriya kubera iki. Hariho ibintu asanganwe azakora twe tutazi ariko Imana izi. Shaka mvuga uyu muntu wundi umwe sinamutindaho cyane. Daniyeli bice 6 murongo wa 11. Daniyeli ibice 6 murongo wa 11. Daniyeli ibice 6 umurongo wa 11. Ku murongo wa 11. Yee. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yego. Bibiliya iravuga ngo maze Daniyeli yumvise ku rwandiko rwashyizweho ukuboko. Yee. Agiwe. Hey. Kandi amadirisha y'inzu ye yarakinguye yerekeye Yerusalemu. Yee. Akomeza kujya pfukama 3 mu munsi asenga Imana ye akayishimira nkuko yarasanzwe agenze. Agize gute? Akayishimira nkuko yarasanzwe agenze. Ikibazo kiraje nikimara kuza ngugiye gufata iminsi 3 yo gusenga n'icumwe. Niko byari bisanzwe se? Turumvikanye? Muri Amerika igituma tuzadutinda gusubizwa. Dutinda gusubizwa kandi gutinda gusubizwa supo ikintu kimara imyaka. Oya. Kirashobora gutinda gusubizwa mu myaka ariko kiri muri processes. Hariho no kudasubizwa bitewe niki umuntu akabaho ntaza senga tukanavuga mu rusengero ngo asenge akabyanga twavuga ngo dusenge muzotangazwe n'uburyo tuvuze ngo dusenge abantu bose bazabaceceka. Nimba namwe ese namwe ibyo ngibyo biba hano narahumye. Okay, tugiye gusenga mushumba akavuga ati tukwinjire mu kanya kamwe ko gusenga. Data mu izina rya Yesu Kristo ugasanga umukristo umwe karagira buri. Mure? Kararunguruka. Ariko nzanda. Ngo asahangana na Satani. Banzu wangane n'ibikuri mu nayo bya Satani byo byihorere ntabyo ushoboye. Ngo amare gutanga itegeko. Kandi yari yakoze ikintu kimwe giteye ubwoba. Abantu bamugambaniye bakamugambanira bakazigizaga iyataza amakuru bakagera ku rwego rwo kuvuga ngo atabwe ngo arangize ngo yumva ku itegeko ryasohotse ngo aja mu masengesho nkuko yaragize gute yarasanzwe abikora. Yarasanzwe asenga. Yarasanzwe yizeye. Abimurimo asanzwe aca bugufi.
asanzwe avuga neza asanzwe akorera imana asanzwe atamba asanzwe yaramye imana arabisanganwe asanzwe azabesha asanzwe azakereza amateraniro ni satani urabisanganwe ninde mundu zucerwa amateraniro nazamuri kuboko urahari urahari uzabireke umukristo ubwo bari saa tatu batangira amateraniro ya mbere atangira sanga saa mbiri kugeza saa yine akaza saa tatu uko nguko uzi ubona uri muzima niba kubwira ngo ugira intege nkeya ngo babambwiye ngo banshiriye urubanza ngo se bambamo ngo se ni ngo niba baza basenga kukurusha ururunganya nande baza bahenda henda bahungure ukuko amenyo yose bakaba baguhungura ngo niho utagenda utajahe ndakubajije ujahe kendo kendi izo zushika bagiye gusohoka turebe icyo uzatahana saa tatu uri ponctuel ku kazi tuzi ucerwa n'umunota ku rusengero ushike saa tatu n'igice kandi uzobarebe bene abo iyo apfuye kwinjira ukibaza uti se ni umwuka ni amapepo ni igiki kimufashe wewe waje wanezerewe waje wayuramya reka ndabizi turaziranye aziranye saa tatu n'igice tukavuga ariko aba ni ukugana uwo yagera Danieli ngo baravuga kandi muzosome neza Danieli ntibyirigeze bimukanga ntiyigeze nta makuru bavuze y'ubwoba yumvise gusa ngo itegeko ryasohotse yari igitangaza ku masengesho ngo yamagenda ngo ashuka arapfukama uko yari asanzwe abikora itegeko rirasohoka ngo rimare gusohoka baragenda uhasome intare barazitegura ngo zigire iminsi zitarya ngo zimare kugira iminsi zitarya ntibikunda ibiturimo ntibizabiribwa ibiturimo ntibizokorwaho ibiturimo ntawubisenya ibiturimo bigira imbaraga sema haleluya ibiturimo biraremereye abisi ndibabizi basa babimenye iyo habaye urugamba sema haleluya iyo habaye reaction iyo habaye reaction niyo basa babimenya bamara kubashiramo intare n'inyama intare n'inyama kandi nawe urabise buryo sekunda gusa ntuhwanye n'intare ariko nawe ntiworoshe ariko ijambo rinteye ubwo iri inzandike naho nikanda intare zigaciceka zigaciceka gutya zigatuza zikamureba zikavuga ati figa si ibyo kurya si bene abatuzaturya umusore umwe yigeze kumbwira nsoza yari umunyamasengesho noneho twagaze dufata ingendo tuje aho iri ya ruguru noneho mukagenda mukarara mu mazu noneho hakaba umuntu umwe yari atuye ku nzira abantu bakaharara cyane noneho ngo arwararwa aragabura ngo bucaraze uwo musore yari umunyamasengesho cyane ngo amare kumuraza noneho ntiyacumba nyine bazingazinga bene aka gato bakaririya hirya ngo amare kukarya akagari nuko bariko baramusasiye bamwetsaje kuryama akaba ari kumwe n'umwana ariko ageze asenga tuyari umuntu ngo ashike yamapfukama data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye arayazamura ngo ayazamure ngo azamure atatu nyamugore arabyutse nyamugore aragiye araritse akubise ingono vuba ndayo yayikubisemo kura umusimu burahiye ngo ashike arakomanga ati yewe bandurekera amasengesho aho ngaho reka ate se niki ati kuba abantu naraje bose nta muntu urarara ngo asenge usare nari nihemuke sinari nabimenye ngwinurye ubugari bwahiye ese mumvise icyo nshatse kuvuga
ikimurimo nico cyagize gute cyamugaburiye ikimurimo nico cyasanya ubugari isenge sararizamura ararisa iyaba we waraburaye yahuye n'umushishi warugize iminsi woburara kumva bivuze kandi ubwire ngo ntiwoburara cyangwa ngo baguta mu ntare kurabona sitokurya woye tuvugisha ukuri upimye amasengesho yawe urebye uburyo utayasangana ntabyo usangana kurabona intare baziteguye zikagira iminsi itatu ntizogucagaguramo kera zirakuriye kuriye zirakurangisha uhuye nazo gusa ndashojeje ingaruka nziza sema amina imana izoturinda intare imana izoturinda ibizotwica imana izoturinda abagambanyi imana izoturinda inzara Se Imana, we say Imana, if you put him on the college, it's a disaster.